twese turabizi neza ko kuba ufite ubwoba bwo kuzahata ejo ari ukubera ko hari ibintu nawe uzi neza ko ukora ubundi bishobora kukwica ko kugaruka mu gihe nawe utiteze mu gihe utiteguye bikagutungura kunywa isukari nyinshi amavuta y'umurengera kunywa itabi kuba warya uburozi cyangwa se ukabunwa ahantu runaka ibyo byose no gupfa byakwica ibyo twese turabizi hari imico ubundi ushatse wavuga ko kuyikurikiza byakongerera iminsi uzamara hano ku isi ndetse usibye n'ibyo hari n'indi mico kuyikurikiza cyangwa se kuyibamo itatu mutera kabiri utabaho imyaka irenze 50 n'indi yose watekereza wakumva ko ihagije kuri wowe reka nkubaze ese utinya gupfa icyo kibazo kisa nkaho ari ikibugoryi gusa ibyo mvuga hano ntabwo ari ugupfa gusa ahubwo gupfa upfuye nabi reka tubane muri iki kiganiro rero niba utabitinyaho nushake wikomereze ni imico 7 wakurikiza ukazamara imyaka myinshi hano ku isi cheers tujyoherwe ayo ni amagambo utazabura mu kabari nyamara uko twohereza inzoga kuri buri kirahuri dusutse mu mara yacu ntabwo benshi dutekereza ibyago biri connect cyangwa se bifite aho bihurira n'inzoga umwijima indwara y'umwijima umwijima waboze ubwo ni rwego rwa nyuma inzoga zicaho umwijima umwijima waboze kunywa inzoga burya ngo uzanywe ariko ntuzanywe birengeje urugero ntuzanywe nyinshi byiza wanavaho umva gato miliyoni 28 n'ibice 6 z'abantu buri kwezi banywa itabi isigara naho miliyoni 16 z'abantu muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bo babana n'uburwayi bufite aho buhurira n'itabi izo nteruro uko ari ebyiri nzivuze uko nzivuze ni zimwe muzasohowe cyangwa se muzazi zigize imibare yakozwe n'ikigo gishinzwe kugenzura indwara no kuzirinda CDC mu mwaka w'2021 ibuka navuze ngo iki miliyoni 28 n'ibice 6 by'abantu cyangwa se z'abantu ni imibare urupfu rwawe n'itabi ngo bigombe kuba bigendana izwi neza ko itabi ahambere ryangiza ari mu bihaha bihaha bishinzwe kuyungurura umwuka twinjiza duhumeka itabi uretse ibyo ngo ryaba rirengaho rikongera ibyago byo kwibasirwa n'indwara y'umutima stroke ari byo guturika udutsi duto dutwara amaraso mu bwonko kandi na kanseri ibyo byose uko winjije umwotsi umwe w'isigara niko wongera amahirwe yo gupfa ese mukunda gupfa niyo mpamvu hari abantu bemeza ko kuva ku itabi ari uguha amahirwe ya kabiri ubuzima bwawe niko babyita ubundi ku bantu bazi neza ibyerekeye amafunguro kandi bakaba bahangayikishwe n'urupfu rwaza ruturutse ku mahitamo bakora buri munsi ngo hari ijambo bagenderaho kenshi iryo jambo ni ibyo kurya bimwe ubona ku isahani buri joro buri saa sita ngo burya ni ingenzi kubyitaho iryo jambo waryumvishe ariko ibiryo byakorewe mu nganda ibyuzuye amasukari ndetse n'ibinyobwa nk'ibyo ibiryo byuzuye ibinure bitari byiza ku buzima ibyo byose ngo biriya byose ibyo biryo ntondetse uko mbitondetse ngo ujye ubireba uvenemo nka bombe ya rutundi ishobora kuguturika n'isaha n'isaha bavuga ko ari byiza kurya ibiribwa biri mu byiciro nk'ibinyampeke byuzuye imboga rwasi poroteyine zitera ingaruka mbi ku buzima ndetse ibi byose ngo iyo ubikoze neza bavuga ko umutima wawe ubuzima bwawo buzahora bugushimagiza bugushimira si umutima uyubuze urapfa umutima utera amaraso niyo tuvuga ngaha ntabwo ari urukundo ibyo waba uzi ubwenge ukarenzaho imyitozo ngororamubiri ni ibintu byongerera imbaraga umutima wawe ugaterana amaraso imbaduka ihagije imitsi kandi yongererwa imbaraga kandi n'ubuzima muri rusange buba bwiza ubuzima ese ninde utabwemera ninde utabukunda hano ni kuri Teremutanyi Rwanda wakurikira inkuru ibiganiro ndetse n'amasomo y'ubuzima twizera ko ibi byose tubikenera kugira ngo tubeho muri iyi si neza kandi tujyana n'ibihe bigizweho uri ahantu hanyaho rero kimwe mu bintu byongera umuvuduko dusazaho cyangwa se gusaza muri rusange kandi bikabangamira umubiri ku rwego ibintu byose biba byahagaze cyangwa se bisa n'ibyahagaze ni stress cyangwa se umuhangayiko ubundi ni umwanzi wacu wakwita ucecetse utavuga ushobora kuba utabizi gusa umuhangayiko utindanye cyangwa se ugutizeho wakumazemo igihe uragenda ugaca intege ubudahangarwa bw'umubiri kandi ubuzima bwo mu mutwe ubugiraho ingaruka zikomeye bavuga ko ibintu nka meditation imyitozo ngororamubiri
irimo nka yoga inseko cyangwa se guseka bikemura ibibazo bigira aho bihurira na stress cyangwa se umuhangayiko ni ibintu twavuze kenshi ubuzima bwiza no kuruhuka bihagije birajyana uryama amasaha angahe ku munsi niba utifuza igihu mu buzima bwawe ryama cyangwa se uryama uruhuke usinzire neza nibura amasaha 7 ku 9 ugasinzira ukabyumva neza umuriro ukabwumviriza umanutse hasi iyi video ukareba ahantu handitse ngo subscribe umanutse hasi iyi video ahantu handitse ngo subscribe niho kanda ukazajya ubona ibiganiro byacu byose mu buryo bukoroheye mu gihe kizaza nk'ibi ngibi naho ndi kubaho ubuzima bwawe bugenda uko bwishakiye bigombe kuba ari cyo kintu cy'ubujije wazakoraho muri izi si muri inshuti zanjye se wakoze gukurikira ikiganiro cy'uyu munsi twirukankaga wagikunze dukubite like ugisangize inshuti zawe umva cyafasha kandi umanutse mu tv video ibyo ne nabivuze ukareba handitse mu subscribe hasi iyo hakanze utangira kubona ibiganiro byacu byose mu buryo bukoroheye mu gihe kizaza impinduka ntoya uyu munsi zaguha ubuzima burambye bw'ejo hazaza bitire mu Rwanda Rwanda niho ukurikira inkuru ibiganiro kandi n'inama z'ubuzima ngo twizera ko biri mu bintu dukenera byibanze bidufasha kuba muri isi itoroshye tukayibamo tujyana n'ibihe tujyana n'ibigezweho mujye byinshi kubera mu isi rero ukurikira Tire Montagne Rwanda naho ubutaha dore indi video naguhitiyemo wareba reka tuzasubire ubutaha.